Isezerano rya kera, igitabo cya kabiri cyanditswe na Mose cyiswe kuva. Igice cyawo ni cya 18 cyose gifatanye. Yetiri umutambyi w'imidiyani sebukwe wa Mose yumvisha iby'Imana yagiriye Mose n'Abisirayeli ubwoko bwayo kandi kuwiteka yakuye Abisirayeli muri Egiputa. Yetiro sebukwe wa Mose ajyana Zipora muka Mose. Mose amaze kumusezererana n'abahungu be bombi, umwe yitwa Gerushomu kuko se yavuze ati musuhuke mu gihugu kitari icyacu, undi yitwa Eliyezeri kuko se yavuze ati Imana ya data yambereye umutabazi inkiza inkota ya Farawo. Yetiro sebukwe wa Mose azanira Mose abahungu be n'umugore we amusanga muri bwa butayu aho yabambye amahema umusozi w'Uwiteka. Abwira Mose ati njyewe sobukwe Yetiro nkuzaniye umugore wawe n'abahungu be bombi nabo. Mose arasohoka ajya gusanganira sebukwe amwikubita imbere aramusoma, barasuhuzanya binjira mu ihema. Mose atekerereza sebukwe ibyo Uwiteka yagiriye Farawo n'Abanyegiputa byose abahora Abisirayeli n'ibyabaruhije mu nzira byose kandi uko Uwiteka yabakijije. Yetiro ashimishwa ibyiza Uwiteka yagiriye Abisirayeli byose kuko yabakijije Abanyegiputa. Yetiro aravuga ati Uwiteka himbarizwe yuko yabakijije Abanyegiputa na Farawo agakura ubwo bwoko mu butware bw'Abanyegiputa. None menye yuko Uwiteka aruta izindi mana zose kuko yanesheje Abanyegiputa ubwo bishyiraga hejuru ubwibone ngo bagirire Abisirayeli nabi. Yetiro sebukwe wa Mose ajyana igitambo cyo koswa n'ibindi bitambo ngo abitambire Imana. Aroni n'abakuru b'Abisirayeli bose baraza basangira na sebukwe wa Mose imbere y'Imana. Bukeye bwaho Mose yicazwa no gucira abantu imanza, abantu bahagarara bagose Mose bahera mu gitondo bageza nimugoroba. Sebukwe wa Mose abonye ibyo akorera abantu byose aramubaza ati ibyo ukorera abantu ibi ni ibiki? Ni iki gituma wicara uri umwe abantu bagahagarara bakakugota bagahera mu gitondo bakageza nimugoroba? Mose asubiza sebukwe ati nuko abantu baza kuri njye ngo mbabarize Imana, iyo bafite amagambo baza kuri njye nkabacira imanza nkabamenyesha amategeko y'Imana n'ibyo yategetse. Sebukwe wa Mose aramubwira ati ibyo ukora ibyo si byiza, ntuzabura gucika intege n'abantu muri kumwe kuko binaniranye biruta ibyo washobora gukora wenyine. None umvira ibyo nkubwira, ndakugira inama Imana igufashemo, uba ari wowe mushyikirwa w'amagambo w'abantu n'Imana. Ujye ushyira Imana imanza zabo kandi ujye ubigisha amategeko yayo n'ibyo yategetse, ujye ubereka inzira bakwiriye gucamo n'imirimo bakwiriye gukora, kandi utoranye mu bantu bose abashoboye ubucamanza bubaha Imana n'inyangamugayo, banga impongano ubaha ubutware bamwe batwara igihumbi igihumbi, abandi ijana ijana, abandi 50 50, abandi 10 10, bajye bacira abantu imanza ibihe byose kandi urubanza rukomeye rwose bajye barukuzanira, ariko urubanza rworoheje aba ari bo baruca. Niho uziyorohereza umuruho nabo bazajya bafatanya nawe. Nugira utyo Imana ikagutegeka uzabishobora kandi ubu bwoko bwose buzagera ahabwo bufite amahoro. Mose yumvira se
sebukwe akora ibyo yamubwiye byose. Mose atoranya mu Bisirayeli bose abashoboye ubucamanza abaha gutwara abantu, bamwe ngo batware igihumbi igihumbi, abandi ngo batware ijana ijana, abandi ngo batware mirongo itanu itanu, abandi ngo batware icumi icumi. Bakajya bacira abantu imanza ibihe byose, imanza zikomeye bazizanira Mose, ariko izoroheje bakazica ubwabo. Mose asezera sebukwe asubira mu gihugu cy'iwabo.